Ndabaramutsa bene data, ndabaramutsa muri gitondo kandi mbifuriza amahoro y'Imana. Uyu munsi Imana yadushyiriye ngo twishime, tunezerwe kandi tunezerwe muri yo. Turashima Imana cyane, turashima Imana muri byinshi. Turashima Imana ku mwuka duhumeka, turashima Imana kubw'imbabazi zayo, uko tubyutse ziba zihari ari nshyashya. Haleluya. Turashima Imana ko ari Imana nziza, ari Imana, ari umubyeyi wacu. Turashima Imana ko yadutoranyije, ituzi kandi idufitiye imigambi myiza. Turacyari mu masengesho y'iminsi 7, turi munsi ni mu munsi wa 6. Haleluya. Ni ukuri kandi Imana ni ukuri yakoze ibikomeye. Hari igishoboka ndetse ko ntarabona impinduka, ko ndeba nta n'agacu. Haleluya. Bene data, nta wasenze cyangwa se ahamagara Imana cyangwa se atabaza Imana ngo Imana iceceke. Oya, Imana yacu irumva, Imana yacu irasubiza, Imana yacu irahindura, ihindura amateka y'abantu. Haleluya. Nibwo uvuga uti ntacyo ndabona, ndacyumva ububabare, ikibazo kiracyakomeye. Haleluya. Icyo Imana idusaba twese ni ukwizera, tukamenya ko ari Imana. Muri iki cyanditswe twahereyeho ku munsi wa mbere mu Baheburayo 11:6, ngo abaza imbere y'Imana bagomba kumenya ko ari Imana cya bwa mbere, kandi ari Imana igororera abayishaka. Haleluya. So twebwe ni ukwizera, nirwo rufunguzo rufite. Haleluya. Niyo password yawe, ukizera ko nimba warasenze hari icyo Imana izakora. Haleluya. Kandi hari ibyo iri gukora. Ushobora kutabesha amaso yawe, ariko mu mwuka hari ibintu biri guhinduka, hari ibintu biri gukurwaho, hari ibintu biri gushyirwaho, hari ibintu, hari imiryango iri gufunguka. Ahubwo wowe saba Imana ifungure amaso yawe kugira ngo ubone ibyo utarabona. Haleluya. Ubone Imana ikwereke, haleluya, ibyo iri guhindura mu buzima bwawe. Haleluya. Kubera ko akenshi usanga dukomeza dufokasinga, mbega dutumbiriye bya bibazo turiho dufite, bwa burwayi dufite, kubera ko wenda nta mpinduka turabonamo, ugasanga ahubwo ntabwo dutumbiriye kuri wa mwami wavuze uti nimuze nimuntabaza ndabatabara, nimukomanga nzafungura, nimuhamagara izina ry'Uwiteka. Haleluya. Ibintu bizahinduka. Haleluya. So nicyo tugomba gukora rero. Wowe ushika mu mwenye ko wasenze, twarasenze twese, twafatanye amaboko, abadari ari bacitse intege, hari abari kunyandikira bavuga ati umva sinafungaga, siniyirizaga, ariko ubu ndi kwiriza bigakunda. Haleluya. Naracitse intege ariko numvise mfite imbaraga. Haleluya. Natwe twese hari ibyo Imana iri kudukorera, viziyo amahishurirwa igenda itanga muri twebwe n'abandi bose. Haleluya. Haleluya. N'ubumenyi bwo kumenya Uwiteka, n'ubumenyi bwo kumva ko twamenya Imana kurushaho, twasabanye n'Imana, ni ibintu bikomeye cyane bene data. Haleluya. So ntugire ubwoba niba utabona nta mpinduka uri kurebesha n'amaso yawe, ariko mu buryo bw'umwuka, oh, hari ibiri gukoreka bene data, hari ibiri gukoreka. Uyu munsi ndi gusenga mu gitondo, Imana yambwiye, numvise ijwi rimbwira ati babwire ngo biringire. Mbega message yo kwiringira. Haleluya. Yo kugira ibyiringiro, yo gusubizwamo ibyiringiro. Iyo ibyiringiro byawe byatakaye, nta direction uba ufite, nta hantu uba uri kugana. Haleluya. Ariko twebwe dufite ibyiringiro muri Kristo Yesu, tuzi neza ko h'ejo hacu hazaza, tuzi neza ko ntacyo tuzaba, tuzi neza ko nubwo twaca mu muriro ntuzadutwika, kuko dufite ibyiringiro. Haleluya. Muri wa wundi wo kwiringirwa. Haleluya. Yesu, Imana yambwiye iti twongere tugire bya byiringiro muri Kristo Yesu. Haleluya. Twese kandi tugire bya byiringiro muri Kristo Yesu. Haleluya. Mu Baroma 15:13 turavuga ngo Imana nyiri ibyiringiro ibuzuze umunezero wose n'amahoro. Imana nyiri ibyiringiro ngo ibuzuze umunezero wose n'amahoro biheshejwe no kwizera, kugira ngo murusheho kwiringira mubiheshejwe n'imbaraga z'Umwuka Wera. Haleluya. Nanjye nisengesho mbasengera ngo Imana nyiri ibyiringiro mu izina ry'Umwami Yesu Kristo ibuzuze umunezero wose n'amahoro biheshejwe no kwizera, kugira ngo noneho munarusheho kwiringira mubiheshejwe n'imbaraga z'Umwuka Wera. Bene data, ni message yo kwiringira. Twongere dushyire ibyiringiro byacu ku Mana. Ibyiringiro byacu tubikure ku bantu, tubikure ku mafaranga, tubikure ku bintu bifatika, tubisubize ku Mwami Yesu Kristo. Ibyiringiro byacu, haleluya, tubishyire ku Mwami. N'icyo Imana ishaka muri iki gihe turimo. Wiringire Imana ko izakugeza aho yavuze ko izagera. Wiringire Imana, haleluya, haleluya. Imana yavuze ko abana bawe baziga bakarangiza nubwo nta minerivare, haleluya. Wiringire Imana yavuze ko izagukiza iyo ndwara nubwo ukifite ububabare, haleluya. Wiringire Imana yavuze ko uzabaho kandi ukaramuka ukavuga ineza yiwe, haleluya. Wiringire ya Mana hari yandi yagize ikikuvugaho bene data, ngo Imana y'inyiri ibyiringiro ibuzuze umunezero wose n'amahoro biheshejwe no kwizera, ngo kugira ngo murusheho, mbega bya byiringiro mwafite byongere birusheho, mwongere murusheho kwiringira, kuyiringira biheshejwe n'imbaraga z'Umwuka Wera, haleluya. Kandi mu migani 23:18 havuga ngo kuko hariho ingororano koko, kandi ibyiringiro byawe ntibizakurwaho, haleluya, ntibizakurwaho. Ngo hari ingororano, ngo ariko ibyiringiro byawe ntibizakurwaho. Bivuga nimba hari ikintu wiringiye ko hari icyo Imana iri bugukorere muri aya masengesho, umva ugume wizere, ugume wiringire ko Imana yacu ntibeshya, ugume wiringire ko haleluya ko iyo ivuze irakora, haleluya. Nimba hari icyo yagusezeranye n'amasezerano mari igihe wicaranye ubu uri gusenga uti Imana ndashaka amasezerano wavuze agire guteze asohoze mu buzima bwawe, wiringire ko ari busohore, haleluya, haleluya, haleluya bene data. Ngo ibyiringiro byacu ntibizakurwaho na gatoya, haleluya. Hari ahantu nasomye niho ngiye gusoma habiri badusenga ngo amaganya ya Yeremiya ibice bya 3 dore ku murongo wa 21 haravuga ngo iki nicyo nibuka nibyo bindema umutima, imbabazi z'Uwiteka nizo zituma tudashira kuko ibambe rye ritabura, haleluya. Zihora zunguka uko bukeye, umurava wayo ni munini, haleluya. Umutima wanjye uravuga uti Uwiteka niwe mugabane wanjye, nicyo gituma nzamwiringira, haleluya, haleluya, haleluya. Umva aya magambo nayo yavuga uti umva imbabazi z'Uwiteka ngo zituma tudashira, niyo mpamvu tugomba kwiringira Uwiteka ko ubuzima bwacu, haleluya, burinzwe, ko abana bawe barinzwe, haleluya, ko ibyawe byose birinzwe, haleluya. Ngo zihora zunguka uko bukeye, ngo umurava wawo ni munini, ngo umutima wanjye ngewe ruga wowe ka mama kanaka, wowe papa kanaka, haleluya, ngo umutima wanjye uravuga uti Uwiteka niwe mugabane wanjye, nicyo gituma nzamwiringira, haleluya, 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 haleluya. Bene data, bene data rero nta wundi wo kwiringira muri iki gihe tugezemo, nta handi ibyiringiro byacu byaba biri, haleluya. Ibirezo ngo ibintu byose bizashira, byose mureba kuri iyi si, haleluya, ariko ijambo ry'Uwiteka rizahoraho. Bene data rero ijambo n'Imana ni bamwe, Imana n'ijambo ryayo ni ibintu bimwe, haleluya. Ntabwo watandukanya Imana n'ijambo ryayo. Niyo mpamvu rero reka tugume twiringire Uwiteka Imana yacu. No muri aya masengesho ntiwiringire ko wenda, haleluya, kubera ko wirije usenga, ahubwo wiringiye kubera ko mu kwiriza kwawe wanasenze hari Imana isubiza, haleluya, haleluya. Bene data wiringire ko ukwizera ufite ku Mana uzabona akaboko kwayo, haleluya. So muri aya masengesho yo kwiyiriza no gusenga uvuga uti nubwo nabikoze ariko nzi neza ko nabikoze kubera ko niringiye Uwiteka, nkiringira Imana kuko nzi neza ko ari Imana kandi Imana igororera abayishaka, haleluya, haleluya. Bene data njye kubasengera nanjye nisengera n'ukuri ibyiringiro byacu kuri Kristo. Hariya nk'iriya jambo nasomye mu Baroma 15:13, haleluya, birusheho kwiyongera, kwiringira kwacu kurusheho kwiyongera. Haravuga ngo Imana y'ibyiringiro ibuzuze umunezero wose n'amahoro biheshejwe no kwizera, ngo kugira ngo murusheho kwiringira mubiheshejwe n'imbaraga z'Uwiteka. Mwami Imana, Mana ihoraho, turagusenga kandi tugushima no ku ijambo ryawe, tugushima Mana ko watwibukije ko nta handi ibyiringiro byacu bigomba kuba uretse kuri wowe. Ndasengera buri mama, ndasengera buri mukobwa, umupapa, umusore n'abana, ndasengera ingo, ndasengera haleluya ubuzima bwawe twese. Mana ngo ukwiringira kwacu kurusheho kuzamurwe, kwaguke, dukome, twiringire, tukwiringire kurusha uko twakwiringiye, tubihejwe n'imbaraga z'Umwuka Wera. Twiringire ko ibyo watuvuzeho bizasohoza. Tukwiringire Mana kuko ari wowe Mana itabeshya. Tukwiringire Mana kuko ari wowe urinda ijambo ryawe kugera risohoye. Tukwiringire Mana kuko ari wowe waturemye ukaba utugejeje muri aka kanya. Mana, ukwiringira kwacu kwaguke kurusheho. Haleluya, tumenye ko ari wowe Mana tudashidikanya. Ndirukana ikintu cyose cyitwa gushidikanya mu buzima bwacu. Ndirukana ikintu cyose kitari ikintu cyitwa cyo kwizera mu buzima bwacu. Ndirukana imigambo ya Satani n'amajwi ya Satani abwira abantu ko ntacyo bazageraho, abwira abantu ko nta gusubizwa, abwira abantu ko indwara barwaye itazakira. Ayo majwi yose ndayacecekesha, ahubwo ibyiringiro byabo Mwami Yesu Kristo birusheho kwaguka, barusheho kukwiringira kuko uri Imana itabeshya, uri Imana yo kwizerwa, uri umubyeyi wacu, uri Imana ikomeye muri byose. Mwami Yesu, ndagushimye, ndagushimye ku bana bawe. Nzi neza ko ari wowe ushobora byose, nzi neza ko ari wowe Mana y'igitangaza, nzi neza ko ari wowe mubyeyi mwiza. Haleluya, uvuga ijambo rikaba, wategeka bigakunda. Oh, haleluya, haleluya. Niyo mpamvu Mwami Yesu Kristo, ibyiringiro byacu mu izina ry'Umwami Yesu ntibizakurweho. Ntibizakurweho n'ibyo abantu bari gucamo, ntibazakurweho n'indwara abantu bafite, ahubwo ibyiringiro bizamurwe. Haleluya, barusheho kukwiringira kugira ngo bamenye ko ari wowe ukiza kanseri, ari wowe ukiza diyabete, ari wowe ukizwa n'indwara zitazwi, n'indwara zidakira, n'indwara abaganga badashobora kubona mu mubiri w'umuntu. Bagume kwiringira ko ari wowe uriha amadeni, ari wowe wubaka urugo rugakomera, ari wowe, haleluya, ari wowe uzana, haleluya, ari wowe uhuza abantu, haleluya, ari wowe utuma abantu babyara barabuze urubyaro, ari wowe ukomeza bizinesi, ari wowe ukomeza minisiteri. Mwami Yesu, ibyo byiringiro bigwire muri twebwe, tugume tugutumbire Mwami Yesu, kuko uri Imana, uri uwera kandi ushobora byose. Urakoze rero Mana, urakoze ko wumvise gusenga kwacu, urakoze ko natwe twigishije ko twongera tugahaguruka nk'abana bawe, tukakwiringira kurusha uko twakwiringiye. Icyubahiro cyose kibi cyawe mu izina rya Yesu, amen. Bene data rero, oh, aho uri hose, sinzi muri kubyumva kuko ndi kubyumva, wongere wiringire Uwiteka no kuri bya bintu wavuga ngo ibi sinzi ko bishoboka, unibwira wenda nta n'umuntu ubyumva, umenye ko abiringiye Uwiteka ntabwo bazakorwa n'isoni. Haleluya. Muri ibyo byose rero ntabwo uzakorwa n'isoni niwiringira Uwiteka. Imana niyo ivana ku cyavu ikicara n'ibikomangoma, Imana ikavana aho yari uri ukabona irakuzamuye, irakwambukije, iragukijije. Haleluya. Komeza uyiringire, uyiringire mu bana bawe, uyiringire mu rugo rwawe, uyiringire mu byo ukora byose mu izina rya Yesu. Kandi usobanyize ino jambo n'abandi hirya no hino, ndabibasabye nk'uko musanzwe mubikora. Ndabakunda kandi cyane. Yari Pastor Roga. Amen, amen.